Yego rero ari mu ishyamba ririmo ingwe zirenze nimwe ariko ntago abizi. Imana ntimwigisha se? Regaho kugira ngo iguhombe wowe ubwawe yaguhomba. Kugimageragere yago kujyayo se ni igitanga nize yago yarusha Bamorice Duwari. Yego rero witerwa n'umwuka wo kwibagirwa ngo abakobwa n'abagore bakwibagize umugambi Imana igufiteho kuko si ubwambere urugamba rw'abakobwa rumuvuzweho. Satani yashatse kwica yago bimwe mu byo mvugiye muri iki kiganiro ntabwo ari bufungwa yago kereka birangaye iyo rero bitabaye uko hazigishwa n'Uwiteka nta mwana umweze umutunganye wandukura ubugingo bwiwe mu gitabo cy'urupfu. Impanuro TV ishakiro ry'amakuru yizewe. Ibihe byiza cyane kuri mwese abadukunda abadukurikira tubashimire cyane mwese aho muri mwese mwakoze subscribe twizere ko mumeze neza cyane niba utameze neza mu buzima turakwihanganishije kandi turagukomeje wizere Kristo usenga Imana mu bihe byose urimo wizere ko bushya bucyana ayandi turi kumwe na Ezekiel umuhanuzi w'Imana. Ezekiel umeze neza? Ndashima Imana yaremye isi. Mwuka arimo arakora cyangwa ntabwo agikora? Ngiye mu mwuka ndakora amagaze neza. Oya icyari kuntesha kudahagarara mu mwuka cyarakemutse ejo bundi. Madamu yari kuba yagiye umwuka bigahita ariko ubu ntujya wemera umuhanuzi w'umudivorce? Oya Bibiliya ivuga igaragara neza ko ijuru urugo ari ijuru rito iyo rudahari uba waritakaje rero ntiwatakaze irito ngo sigara ni rinini tujye tubyumvikana niba irito ntaryo ubwo ufite ikuzimu hato uko byagenda kose rero njyewe urwanjye niruba ruhari nzashimishwa no kwitwa umuhanuzi w'Uwiteka niruba rudahari nzajya gushakisha icyatuma rwongera kubaho kugira ngo mbe mpagaze numva meze neza nta mpamvu yo gutakaza urubavu ngo wongere ugaruke kubwira abantu ngo uri gukorera Imana yahe yahehe yo mu ijuru ubwira abantu ko Imana ikora ubukwe ubwawe bwarabaye rugasenyuka ute iyo Mana uhamya wowe ubwawe nturanayishaka. Oya mure ubwo nawe ugiye kuba nk'Abayuda babwiye Yesu ngo ibambure. Oya ikize nawe natwe udukize bariya bari birangagije misiyo ya Yesu kandi bishobora kuba we bikanga somera muri Bible sibyo uhansomere havuga ngo iki icyafatanyijwe n'Imana ntihakagire ariko uzi ko hari inyigisho nabonye ya Pastor Hortense yavuze ko Adamu na Eva nabo basezeranyijwe n'Imana bose ntibatandukanye batandukanye bate nese Satani yasanze Eva ari kumwe na Adamu ati ntibyakunda ntabwo bishoboka ariko bibaho hari abakozi abantu bagiye bakorera Imana oya ariko ntitukajye duhinga nukorera Imana yego kera habayeho ariko hari icyatumye uwitwa Herode akubitwa urushyi akajoga iwe sibyo kuza rero kubeshya abantu wakoreye Imana ngo uracyakomeje gukorera Imana none se ko wayikoreye kandi ko ijambo ry'Imana hari ibyo ridutegeka kwihanganira kubera icyo unaniwe kwihanganira wa mugore wawe ngo mwongere mwiyunge mubane wirengagize ayo makosa yo mubabarire bikavamo gutandukana kwa burundu mu isezerano mwasezeranye harimo ko divorce izabatandukanye biravuga ngo tuzatandukanywa n'urupfu cyangwa Yesu ageze gute Kristo agarutse none se ni rwo rwabatandukanye yego Ezekiel rero nuko nguko bihagaze uri umwe mu bantu bamenyekanye cyane cyane umenyekana ku izina ryawe cyangwa se kuri titre yawe nk'umuhanuzi mu gihe wahanuriraga yago cyangwa se igihe wahanuriraga umuntu witwa yago benshi cyane kuri social media bagiye babigarukaho bakavuga ati umuhanuzi wa yago umuhanuzi wa yago Ezekiel umunsi twifuje kuganira murakoze twifuje kuganira umugaragu w'Imana yago
menye imana yaramutereranye imana amasezerano waramuhaye iby'imana yanyuzemo muhanurira ko ntabyo tuboneze cyane imana ishimwe yago arabizi neza ko umugambi w'imana wari umuriho kuko imana yavuze byinshi kirya gihe kandi imurokora atari uwo kurokoka rero ntabwo nzi uburyo we yabitekeje n'uburyo yafashe uburyo yabonye imana ku buryo bimutera gutuma n'imana yamureba ikamutera umugongo sibyo imana yamuteye umugongo iravanga icyatumye ngusiga ikereta kwari ukugira ngo utunganye ibyasigaye bigize gute bitatunganye urugamba ahura narwo nyimba ndureba nkarwitegeka ariko nawe aribyo mba mbona nkabona biba bimeze nk'aho yabigizemo iki uruhare nkibaza se uyu muntu azi umugambi imana imufiteho cyangwa n'uwabyaye ibyo kugendera mu kigare gutyo gusa akabona icyatumye arokoka akabona si imana yamurokoye kuko atashobora kuba yarabonye ari ubwenge bwe ahubwo se ari uko ari umwiza kurusha abandi ariko ndamwibutsa ko hari ni imana yahabaye ibyo ngibyo byagomba kubitekereza agomba no kubimenya akabishyira no mu mutwe byaba ngombwa byaba bitarya no mu nda nubwo byaba birura akemera bikamurura ariko agashaka uburyo abishyiramo uyu muvandimwe yago kuva atangiye itangazamakuru yikanze ko abantu bamukunda ariko bakamubeshyeshya kumufana akagira ngo baramukunda icya kabiri bamwe mubo bakorana bakora umwuga umwe baramwanga ariko we ntago ajya abasha kumenya yuko bano bantu bagize gute bamwanga mu minsi yashize njyewe nigeze kumuha ubuhanuzi bwe kuri telefone yego nari ndi kwafatira uhamagara yago ndamubwira nti nakuboneye iyerekwa rimeze gutya na gutya nutirinda urarogwa n'umukobwa kandi n'ubutamiko urapfa ndabimubwira maze kubimubwira arambwira ati oh my brother urakoze afite icyo nzi icyo nuko wereka biragaragara yuko ibyo umbwiye koko ariko bishobora kungendekera usenge ufashe gusenga nanjye ngiye gusenga ntuvuga ntinge kuva mfite namba yawe si ngombwa ko nza kubitangaza kuri YouTube ariko urugamba ufite urw'igitsina gore ntuvuga nti rero icyo bigusaba bibaye byiza bikaba byagukundira ugashyira agapira hasi atari byaba ibyo guhangura umusitari cyangwa se ngo wumve ko ezekiyeli ashaka kukuzamukira waza nubwo waba umunsi tuzamukanira umusozi tukajya kwisengera imana nzakubwira rero yakabaye yamenya yuko isi n'abayituye byose badakunda umugambi w'imana uri kuri yakamenya uburyo akwiye gutwaramo ibintu ukwe akamenya n'umurongo agomba guhagararamo akamenya n'amakuru agomba kwakira n'ayo atagomba kwakira akanamenya n'ibyo akwiye kuvugisha ururimi rwe kuko nta muntu imana irokora urupfu nka ruriya itamufiteho umugambi kandi buriya aho kugira ngo ikubure yaguhombye hari byinshi abantu baba bibaza babona kuriya ngo iby'abakobwa kwihakana abana kugenza gute ni byinshi cyane n'uyu mukobwa ndetse wamujyanye mu buryo bw'inkiko akaba yitabye ribu bitwa dabiju bivuga ko banakundanye ndetse bakanasambana akanamufata videwo z'urukozasoni ibintu tubibuza gute no gukorera imana kwa yago muhamadu n'ubundi imana imuvugaho ntiyari imuvuzeho kubera ko yakoraga imana yago nta mana akorera yari imuvuzeho
kubw'umugambi mufiteho ishingiye cyane mu bikorwa duhamagara kubera ko ishaka ko dukizwa yego gukizwa wenda kwigisata cy'abarokore ku iki gihe bakizwa kuri face ariko ntago bashaka gukizwa ahijuru rireba birashoboka ko njye mu buryo mba niyumva kemba niyumva ko nkishijwe kubera iki gukizwa kwanjye ni kubwako kumpa uburenganzira bw'uko nkwiriye kwitwara n'igihe nakoze icyaha yego gukizwa k'umuntu si uguhisha ibyaha yakoze gukizwa k'umuntu ni ukwatura ibyaha Dawidi yanditse amagambo akomeye nubwo abantu tutayitaho yego yaravuze ngo warandondoye uramenya uzi imyicarire n'imihagurukire yanjye umenyera kure ibyo nibwirwosere n'inyuma uyu yago ni umuntu Imana yarondoye iramumenya imuzi we kuruta uko yakwibwira ko yiyize n'ababyeyi be ntibamuzi nanjye nubwo namenyekanye nk'umuhanuzi umuhanuri cyangwa Imana ishobora gucisha mu buhanuzi bwe nanjye simuzi ariko iriya iramuzi imuzi yasambanye inamuzi abeshyerwa ko yasambanye kandi asitasambanye irabimuzi rero yago ntabwo cya mu mutima nk'uwanjye njye namaze gusobanukirwa yuko isi n'abayituye namaze gusobanukirwa aho bankarasa wabyumvise urwego bagufatamo urwego bamfatamo hari abamfata nk'umunyamunwa ariko hano ntabwo mfiteho ikibuno n'umunwa n'ubundi mfite hari abamfata nk'akagabo k'amavubi benshi bafite uburyo banjajinga rero iyo wamaze kumenya uko abantu bagufata umenya n'uburyo abo bantu bacamo wacyumvise yego uzi ko wamenye ko iri shyamba ririmo ingwe ntawarikandagiramo nubwo waritambukamo ariko waricamo udashaka ko yangwa imenya ko wanahaciye kubera ko yakugirira nabi cyane yego rero ari mu ishyamba ririmo ingwe zirenze n'imwe ariko ntago abizi aracyitiranya social media n'ishyamba arimo sibyo ntabwo yagakwiriye kuba yakwirirwa afata umwanya wo gusubizanya n'abo yagize uruhare rwo kuzamura tekereza kujya gusubizanya na element kandi uri umwe mu bantu bamuhaga ibiganiro kugira ngo amenyekane ubwo uracyumva gusubizanya n'abo ba melodi ibyo nk'umuntu uzi umugambi Imana imufiteho akwiriye kuba akaze kere ntituze kwitonda hari igihe umuntu aba afiteho umugambi ariko Imana ikamureka umunsi yitabye ribu kandi twari tuzi ko umuntu nkayego yataka itaba ribu abantu benshi biri kubatungura ko na gereza ashobora kuyinjira Imana itajya nagira ngo Imana ntimwigisha se regaho kugira ngo iguhombe wowe ubwawe yaguhombe bivuze ko yagashobora no gufungwa kuva umugambi w'Imana cyane uheze kere akajya kwigishwa akagaruka ari icyaremwe gihe agimageragire yago kujyayo se ni igitangaza ahubwo ko Imana yanjye nize yago yarusha bamorike duwari wakoreye igihugu nawe yakoreye igihugu ibikorwa bye turabimushimira ariko agomba kugenda kigishwa n'ijuru ijuru rikamuryoza igihe ryamurokoraga atari guha agaciro kiriya nicyo kintu akwiriye kuba yaha agaciro mbere y'ibindi byose bigatuma atajya mu bagore akagira ibintu yirengagiza ku bw'umubiri akarwana n'umubiri mpaka asabye Imana kumuneshereza yego ntabwo aba yarakize buriya burwayi ngo uyu munsi aze kwitwa yasohoye indirimbo yitwa si uw'ejo ndayikunda njye ni indirimbo ze ndazikunda iyo mbonye yazisohoye kubera ko nanjye wenda ndi umuhanzi yego iyo mbonye umuhanzi mugenzi wawe uko wayisohora kose uko yaba imeze kose ntegetswe kuba nakwiyumvamo icyo gihangano none se ko njye ntagihimbye
nuko nyine aricyo cyari kikurimo kandi ubwo bwenge cyese nubwo buhanga wabundusha undusha nubwo bushobozi bwo gusohora iyo ndirimbo naho uyishyira ndo nkwiriye kumva nafana ibikorwa byawe ariko akabifatanya no gukorera iki Imana rero nareka kwishuka ngashukwa n'izina ryo kwitwa umustari kuba umustari ni kimwe ariko no gusobanukirwa kijuru rigushakamo inyungu y'iryo zina nacyo ni ikindi nabonye ibyo binatara bisobanukiye kandi ijuru rishobora kumwigisha urumva naza no gukurikira n'iki kiganiro agikurikire acyumve adategereje ko ari ikiganiro nakoranye ubugome nagikoze kubera ko nzi neza umugambi Imana imufiteho wacyumvise kandi nagikoze nashaka kubogama ngo nuko ngo Imana yamuntumye ngo ndimo ngo ndakuyakuya ngo kugira ngo umwana w'Imana ngadahungabana no hari urwego rw'abantu atakwiriye kubarizwamo wacyumvise kubw'umugambi w'Imana twumvikane twemeranwe uyu musore Imana yamuhagazeho kandi social media ntizigeze zihagarika gukora inkuru iki Imana yari imuhagazeho mwibutse ko niyi Imana iza kumukuraho amaboko nabwo social media ziba zarakomeje zikavuga kandi uyu munsi inkuru yiwe ikaba yaragize gute yararangiye ibyo urabyakamuteye ishimwe mu mutima we bikamutera kubaha Imana akagira uruhare rwo kuyimenyesha n'abandi igihe cyose Imana izagukorera ikintu ukabona ko ari Imana igikoze icyo kintu ukagitera umugongo ntukibwira abandi uzamenye ko bitazashimisha Imana bizarangiriraho uzi ndamutse nibagiye ko Imana ariyo yangaburiye ninde wundi wangaburiye se ninde ukeneye yuko mwitirira iyo mirimo Imana yakoze kuruta kuvuga ko ari Imana yayikoze Imana inezezwa n'uko umuntu yirata imirimo y'intoki zayo hano muri uru Rwanda nta n'umwe wigize uwo ari uyu munsi bidaturutse mu biganza by'ishobora bingana yose rero kwiyumva uyu munsi mana uziko hari umuproducer watabarutse junior ni junior junior multi system ba dikemila bande bose uriya mugabo yitaba ndashimira imana ko atabarutse yarakijijwe ariko wibuka ibikorwa yakoreye bamwe mu bastari binaha mu Rwanda none usubize amaso inyuma urebe byibura bagerageje kwibuka no kumusura no kumusura ibyo yabakoreye ngira ngo bibuka avuga ati junior uko biri kose hari ibyo tumuziho yakoze buri wese yagiye yizirikana ukwe rero abantu bihuta kwibagirwa bimwe mu mirimo y'Imana yego rero witerwa n'umwuka wo kwibagirwa ngo abakobwa n'abagore bakwibagize umugambi Imana igufiteho katika jina la Yesu kubwa n'abagore niba hari intambara ikomeye umuntu ahura nayo mu buzima by'umwekwa w'igitsina gabo ni intambara y'igitsina gore iyo rero ntago wayirwana kubw'umubiri wa wayirwana kubwo kwiyiriza ubusa no gusenga kandi ukayitsinda kindi cya kabiri kubona umukobwa aje ku mihanda nawe ukaza gusubirikanya nawe rika hari ibintu abantu dushobora kubona tukabata uyu muntu nta makosa afite bite n'uburyo wabigaragayemo ariko ntayagwa yari akwiriye kwiga kuko si ubwambere urugamba rw'abakobwa rumuvuzweho ese kuki wumva ko baba bamubeshyera igihe cyose cyangwa ibyo bintu uko kaba ari byo bizwi n'Imana bizwi n'ijuru n'umutima we
ariko twe nk'abantu dushobora gufatwa n'amarangamutima y'umukobwa bitewe n'uburyo uwo mukobwa yaje abyagitingamo tukaba atari ku mukobwa ari hehe hari mukuri ariko reka turindire bimwe mu by'iperereza rya Libre izageraho nibyo bizatwereka ukuri kandi rega niba yaranagize n'umugisha wo gutera inda ntekereza ko nta mpamvu n'imwe yagakwiriye kubaho yo kwihakana inda yateye kuko ushobora kwihakana umwana ariko utazi inga zabiki kuko jye muzi mu bikorwa byinshi byo gufasha abantu ubwo no kuba wafasha uva muri wowe ntabwo ari ibintu by'igitangaza kuko igihe cyose nzaterwa cyangwa se n'undi wese udukurikiye agaterwa na dayimoni y'ubusambanyi irengere ingaruka cyangwa umusaruro ushobora guterwa n'uwo mwuka mu gihe cyose wakoze ubusambanyi budakingiye menya ko isaha n'isaha washiduka uwo mwaryamanye akubwiye ati wanteye cyayikura kuri wowe yavaho ngaho utayimuteye agahita ahura n'undi uyimutera ubwo ibitekerezo bye nibimwereka ko ari wowe ufite ubushobozi bwo kuzarera inda hazabikubwira kandi nimuhuza amatariki mwaryamaniyeho ntabwo uzavuga ati ariko ndabona haburaho umunsi umwe kugira ngo wowe wafata inda uruzarwasira nyine none wabigenza gute rero uwo mwana uvutse ye kuba umunyabyaha cyangwa umunyamakosa kuko ikosa ni irya mwebwe babiri mwakoze uwo mwana ntakwiriye kubizira yego akwiriye kubona uburenganzira bwe kuko mwabikoze mwishimisha mu kwishimisha Imana ibakubita ikimenyetso kigaragaza yuko mutigeze mumenya ingaruka zizava muri icyo kintu muhite muzirengera rero yego ni byinshi izi ntambara ziba zikwiye kumwigisha iki nkawe nk'umuntu Imana ifiteho umugambi nk'umuntu ugira n'umutima mwiza wo gufasha abantu yakabanje kumenya ko Imana imushaka urumva yego kandi ko hari inkuru itashaka ko avugwaho buriya ndiwe nayobotse y'urusengero ku cyumweru nahagira untanga muri korari simpatangwa byaba na ngombwa nagira umugisha wo kuba nzi gusoma neza ijambo ry'Imana nkaba n'umwigisha mwiza w'ijambo ry'Imana ndiwe ariko kubera ko ibyo byose bishobora guhishwa amaso ye bitewe n'isi y'ubwamamare yiberamo ntagashobora kumva uburyo Imana ikunda izina rye ry'ubwamamare n'impamvu ishaka kuri byaza undi musaruro watazi ariko umusaruro Imana ishaka kubyazira izina rye arawusobanukirwa ari uko yabanje kwegera Imana ikamwihishurira kandi nibwo azagira umugisha urenze uwo mumubonana kuri uyu munsi wa none habura hano wamuhaye hari uburyo uyu munsi abantu bamuhiga hari uburyo uyu munsi cano yavuyeho yabahitaminated yavuyeho n'ibindi biba bigiye bitandukanye hari n'uburyo wavuze ko wagerageje no kumuvugisha kuri ibi bintu bya cano no guhigwa no kurogwa nibyo no kuri ejo bona hamwe nabonye kuri urabona hano perezida ari kwiyamamaza mbona umuntu yanditse comment ngo tuzagutora ariko ngo banze dufungire yago umujyani mageragere ni byinshi cyane ibintu satani abagambiriye iki ku buzima bwawe umunsi umenya ko satani agambiriye iki ku buzima bwawe icya mbere satani yashatse kwica yago biranga umugambi w'Imana buriya aba ari mugari ku mwana w'umuntu nk'uko aririmbye ngo kuko umugambi w'Imana si uw'ejo kuri we ntabwo ari uw'ejo bivuze ngo nawe ubwo arabizi ko kuba ariho atari kubw'imbaraga ze ari umugambi w'iki w'Imana rero gushaka kumufunga kuri we si igitangaza
ariko mu gihe yakwita kuri bimwe mu byo mvugiye muri iki kiganiro ntabwo ari bufungwa yego kereka birangaye yego natabyita harafungwa yego ariko naramuka byitayeho akumva bimwe mu by'Imana ivugiye muri nge kuko ashobora kuba atari byo uri kuvuga akayishimira bimwe mu byo Imana yakoresheje amaboko yayo ku buzima bwe wayumvise yego agasubiza amaso inyuma akibuka akavuga tuwiteka none ubu nkuramburiye ibiganza byanjye njyewe nyarwaye inosa uzwi nka yago ndakubashye ararusimbuka Imana irakoze isoni abifuza ibibi kuri we icyo akora natabyita impamvu imwe ituma Imana yemera abanzi bacu bakadufataho ijambo iterwa na bimwe mu burangare natwe tuba twaragize hari igihe batuvuga ari ukugira ngo Imana ibakoze iki isoni ariko zimwe mu ngaruka z'ibyo natwe twisangamo byaba bibi byacu bice cyangwa byinshi nuko dushobora kwisanga muri situasiyo ishobora gutuma ijisho ry'Imana ritatureba neza rero iyo ugeze igihe n'abanzi bawe babonaho bagukubitira uburi murarunduka neza reka nkubaze yego nagiye mpura n'intambara nkeya nyuma yuko muhanuriye nahuye n'intambara nyinshi kandi zose zahigaga ubugingo bwanjye zitanasize n'urugo rwanjye ariko mu buryo nitandukanyije na bamwe nkihuza n'Imana njye ubwanjye mu ibanga ryanjye rito nibyo byatumye aho bantegeye atariho bagira gute bakubonera uyu munsi yagashobora gutegerwa muri ribu umugambi w'Imana ukamukurayo yego yego ashobora gutegerwa mageragere akanyura muri ribu ribi kanzura kakomeje ariko kubera umugambi w'Imana marayika gahagara ku marembo ya mageragere Imana ikanzura kihakanye yuko atinjira mageragere hagataha bakaba bakozwe n'iki n'isoni ariko ibyo biva mu busabane wagiranye n'Imana mu buryo wabwiye Imana ngo nicyo nshakaho ngo ngikore Imana kuko muri aho kugira ngo wigishwe n'imigeri nka moto wakumva hakiri kare ndugu yawe hakiri kare nta kiraba ntabwo uyu munsi mvuze ngo nishimiye ibyamubayeho ariko kandi biranakwiye kuba Imana yamukubita yamuhwitura ko uyu munsi ntabwo twajya mu nama za leta cyangwa z'ibikorwa runaka urabona ko niyambariye agapira ka FPR ntabwo kano gapira nakabona ntagize uruhare rwo kumva ubukangurambaga bagize gute riri y'Imana igushakira guhombya kandi guteza ibiguhombya hariyo mpamvu ntigeze kubona ngo yase ngo arashaka kujya kure y'itangazamakuru kujya kure y'itangazamakuru bitarimo gukizwa n'ubundi ntacyo bizamumarira yego yego ntaza akora akazi ke nk'uko arasanzwe akora akazi ahubwo aharanire gukosora ibyo yangije cyangwa se ibyangiritse yongere yereka abantu urukundo abereke umutima mwiza abereke kubaha Imana abereke gukunda igihugu arebe yuko ijuru ritazaguma kuri we ariko mu gihe bitabaye uko urabizi witwa Ahabu yakoze ikosa ryo kuzana ibigirwamana muri Isiraheli
bituma Imana itera umugongo igihugu cyose cya Israel. Kibamo inzara imyaka itatu n'amezi atandatu. Nyuma yaho kuko Abisirayeli bigaruye ibakuraho ya nzara irabashumbura. Igihe rero bitabaye uko hazigishwa n'Uwiteka nta mwana w'umuntu uzamwigisha. Icyakora ifite ba prof azigishwa nka yongwe. Uyu munsi ushobora kwanga kumva uyu munsi ukanga kwigishwa na bamwe mu bakobwa mwabaye mu rukundo ukazigishwa n'uwo muzashakana kandi akakubera tica mwiza atari kuko bimwe mu byo tugenda tuvuga hano ku mbuga nkoranyambaga uziko bigenda bikaba ingaruka mu ngo zacu z'ejo hazaza uziko bigeraho bikazagaruka ku bana bacu ibyo rero nibyo umuntu aba akwiriye kugira gute gutekereza utitwaje imbaraga y'izina ugize gute ufite wenda dusa nk'abagana no ku musozi Ezekiyeli ntabwo dushaka gutinda ubutumwa uyu munsi uhayago ni ubuhe nyirizina by'umwihariko n'ibiki agomba gukora ikintu cya mbere agomba kwihutira yaba yaragerageje gusenga cyangwa atarabigerageje ntiyihutire mu bihe by'amasengesho nashaka yisengere iminsi itatu tuvuge ati iyi minsi itatu ngiye imbere yawe Mana mpagaritse urabona ko cano yanjye ntiriho bityo nta kandi kazi wenda mfite nifatiye iminsi itatu yo kwihererana nawe yego ndasenze Imana nitumva gusenga kwe ntabwo ari uko ari ishyano ryaguye yego sibyo bitewe n'uwakujyanyeyo ribu nayo izakoresha mu bunararibonye no mu bushishozi izafata icyemezo bitewe n'ibyo nayo ubwayo yagize gute yabonye ariko bitabangamiye ugukora kw'Imana we niyifatira ibihe byo gusenga ubundi ribu nimuhamagara yitabe ibyo wamusobanuza bisobanura ibyo afite nk'ibimenyetso bigaragaze uwamureze nawe azazana ibimenyetso hanyuma ibintu bizarangiramo rukandi akomeza akazi kandi umwanzuro si uwo kubanga itangazamakuru ngo arigiye kure nta kazi katagira abashungerezi nta kazi katagira abanyeshyari ntabwo waba ugeze kuri ruriya rwego yagariho ngo abure abantu bamugirishe maze nanjye mba mbafite ntanaswe yagwa reka dusoze ariko dusoze unamusengera n'isengesho ryo kugira ngo nimukomeze no mu bihe arimo dushimire n'abantu bose babanye natwe muri icyo kiganiro mwami turagushimiye izina ryawe ryera nirihabwe icyubahiro iki kiganiro mwuka wawe wera nagikoreremo kivemo inyigisho n'umwanzuro yago akwiriye gufata n'umutimanama we mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti umwana w'intama y'Imana ishobora byose wowe wadupfiriye urupfu rukomeye kugira ngo ducungurwe usengeye uyu muhungu wawe uyu mugaragu wawe uyu nguyu ufiteho umugambi wo kuzakoresha imirimo n'ibitangaza byawe ndamusengeye mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti umweze umutunganye wandukura ubugingo bwiwe mu gitabo cy'urupfu ubushyire mu gitabo cy'ubugingo imbabazi z'Imana ishobora byose zigere ku bugingo bwe zigere ku nshuti n'abavandimwe kugira ngo ugukora kwa mu kanwa k'Uwiteka haba ariko gukora imirimo n'ibitanga nsenye imigabo n'imigambi yose ya shitani senye mwuka mubi w'abadayimoni mu izina rya Yesu Imana yururukire gugira ikikora kuri yago kandi umurwanirire kubera kuri data ngaho nukomeze kubana nawe umushyigikire muri byose mu izina ry'Uwiteka Imana yacu tubisabye twizeye tunyuze muri Kristo Yesu amen.